Ehi, my name is B.O.S.K. Azo se baskiza kei fatta come avute kei gassi tumboni che ehi, omne special si spandio pafua vexe ogno blanche e che ehi, doro kombai muzania makuru mashasha makuru ajezgo ya hamo mguanda entertainment news nibu shaka kuminya amakuru ajezgo ya hamo mguanda na kuni wabijenza suri chinya makuru chitwa fatta come avuta doturgua andika wa eshatu akadomo fatta come avuta doturgua amakuru meza kandizewe kuri showbiz nyarwanda. Reka nongere ngo ikaze muri CMC tumaze kureba bonus track muri bonus track nyine nandi dusanga mise ndirimbo ziba zimeze bom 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 bom. Uyu munsi uraza kuba uwabashitsi gusa buri gice cyose kiraza kuba kirimo umushitsi. Ariko none uyu munsi nawe ayite cyangwa se usontire cyangwa se bari hehe ngo fitiye kuko umwanya wayo na ushizemo akandi kano. Kihutirwa nako nshaka ko tuganiraho. Uyu munsi ndaza kuba ndi kumwe n'umu design cyangwa se umuntu utegura ibitaramo byo byose arabikora. Ubwo ngubwo tugiye kuganira nawe noneho atubwire muri make amazina ye uko yitwa ni byakora hanyuma nange ndaza kubihuza n'ikiganiro. Reka ngo ikaze rero. Yes, murakoze cyane. Ikaze mu kiganiro witwa nde? Ya murakoze cyane nitwa Migambi John. Kandi umuyobozi wa Bronze Events. Bronze Events ni company itegura ama event bitaramo bya Exposa Made in Rwanda. Ndetse kandi tugategura n'ibitaramo by'abambaye ibikorwa mu Rwanda. Ngayo nguko niyo mpamvu ibyo bintu nabihuje. Nabihuje n'ikiganiro ategura ibitaramo bya Made in Rwanda kandi murabizi ko muri contacts cyangwa contact TV na contact FM no hano ho nyine du promotinga ibintu by'abanyarwanda bikorwa n'abanyarwanda cyane duhereye ku muziki no kubahanze kubahanze nyarwanda rero nivuga umuhanzi ni wumva umuririmbyi umuhanzi cyangwa se arts abamo ibintu byinshi abamo uririmba abamo ushushanya abamo wambika abamo ukora imyenda ubanze bukubiyemo ibintu byinshi cyane reka nongere ngo uhikaze rero hanyuma iyo Made in Rwanda iteguye gute yahoko mnabwiraga huko twateguye twatanye dutegura ama expo ya Made in Rwanda abantu batandukanye so rero kuri inshuro kwitaki cyenda z'ukwezi kwa 11 twafashe igitekerezo cyo gutangira gutegura ibitaramo cyangwa ibikorwa mu Rwanda nyuma yo kubona ko tumaze kugira abantu benshi bafite ibikorwa mu Rwanda babiguze so rero nuko twazije igitekerezo kwitaki cyenda muri Marasa Oman Hotel Kacyiru hazaba igitaramo cyangwa ibikorwa mu Rwanda guhera isaha 12 z'umugoroba kugera isaha 4 aho tuzaba turi kumwe n'abakomedi batandukanye muri Comedy Night ba Babu ba Divin ba Joshua ba Zabami Sotcore n'abandi batandukanye ndetse hazaba na modeling abantu bakunda kwerekana imideli izerekanwa nayo yakorewe mu Rwanda tuzaba dufite abashyitsi batandukanye ariko hagati aho guhera mu gitondo gusambiza mu gitondo hazabanza expo byakorewe mu Rwanda kuko ntabwo gahunda yacu ni uguteza imbere ikorewe mu Rwanda nubwo igitaramo kibe ariko noneho mbere babanze baza banareba ibikorwa mu Rwanda babigure babihahe babone na connection cyane ko mu Rwanda tumaze kugira ibyiza byacu bikorwa inaha. Aho wenda tugaruke kuri iyo Bronze urambwiye ngo ni Bronze Events. Yes, Bronze Events ni ukuvuga ibintu byanyu mutegura gusa ni Made in Rwanda. Ni ukuvuga ngo ni Made in Rwanda gusa ni expo dutegura ndetse niyo event ko nta muziki ndi kumvamo batwebwe umuziki hari abandi bitegura twishaye gahunda nk'urubyiruko rwishyize hamwe gutangiza gupromotinga ibikorwa iwacu ariko noneho abo banyamuziki nabo ba comedians n'abantu bo entertainment niba tubifashisha kugira ngo twese tuzuzanye hanyuma rero noneho hari ikintu kimwe ngewe nshaka kukubaza ku bintu bijyanye n'abantu bakora ibintu bya Made in Rwanda by the way wambaye ishati nziza iyi ngiyi ni Made in Rwanda ariko iyo ugiye ku isoko ushobora kugura ishati isanzwe ibihumbi 3 ibihumbi 5 kandi ukabona ko ari agashati kameze neza ariko wakwinjira mu iduka rya Made in Rwanda ishati nk'iyi ngiyi wambaye bakaba batatinya kuguca $100 so iri mpamvu twazanye izo expo no kwa ko haratangiye kuvuga ikibazo cyo kuvuga ngo barahenda muri ayo mashop muri amaduka mujyamo so ubu ngubu duhuza abantu bagera kuri 200 cyangwa 100 iyo bahuriye hamwe bafite ayo mashati atandukanye ntabwo ushobora guhenda kuko iyo uhenze mugenzi wawe agutwara umukiriya ni ukuvuga ngo icyo izo expo zimaze gutegura za buri kwezi bajya babona hari muri Car Free Zone buri kwezi hari expo ndetse no mahoteli atandukanye turazikora so niyo mpamvu tuvuze ngo twavuze ngo duhurize abantu bamwe bakora izo Made in Rwanda kugira ngo noneho n'ibiciro bigabanuke ni ukuvuga ngo iyo twatuye expo ibiciro byagabanuka 50% ni ukuvuga ngo iyo umuntu wese yaje muri event expo yacu ishati ntibiragura 30 ibigura 15 ibigura 15 ibigura 75 nuvuga ngo niki mpamvu twazanye izo expo kugira ngo abantu benshi babegeze ikorwa mu Rwanda ndetse ku biciro bya make ya burese isanga hanyuma izo exposition kuzinjira bari amafaranga bari ubuntu ya kuzinjira bari ubuntu ko iki mwafashe icyemezo cyo kuzishyira ku buntu no kuvuga tuba dufite abaterankunga batandukanye bashyiramo amafaranga niyo mpamvu tonyine tubabwira ngo abantu baze ari kare ku buntu ni inshuro ya kangahe mugiye gukora iyo expo ni abakora inshuro ya inshuro nka 15 dukora kenshi cyane wenda dusubire inyuma gato ya munshuro zabanjirije zari zihagaze gute ya byatangiye abantu batabyumva bavuga ati ibintu bitangiye gutegura ntabwo tubyumva Made in Rwanda ni ibiki batanyumva neza ariko bagenda babibona kenshi tubona ko umusaruro uriyongera twatangiye dutu expo abantu bagera muri 5 nyuma 10 nyuma 20
ungutiyeze ku bantu bagera mu 150 urumva ko bimaze gutera imbere kandi n'abakiriya twatanye tubabona bagurira ibikorwa mu Rwanda bajye byongera ko bwabe ntago babyumvaga ariko umunsi ubonye ko na ministre yavuze ko mu kwezi utaha abakozi ba leta bazatanya kuzaje bambara medi ngara ko gatanu na gatanu urumva ko noneho abakiriya batanye kwiyongera abantu batanye kuvyumva ubwo leta nabwo yatangiye gushyiramo ubukangurambaga natwe kandi tukabikora buri munsi uko babona medi ngara kenshi nako bazagerageza kwitabira wenda urabona abanyarwanda bari ku rugero rungahe kwijana rwo kwambara medi in Rwanda naba kuri uyu munsi bageze kuri 40 ntabwo birageze ntabwo biraza bigeze kuri 40 ako natwe nicyo tubera ngo dufite amaso mashya turubyiruko tuzakomeza dukishyiramo ingufu na leta yacu dufashe tuzo kandi namwe kuri inshuro rero muri bronze event noneho mufite izi strategy kugira ngo abanyarwanda bazabashe guhaha icuruzwa byanyu ku bwinshi strategy ni gukora ibintu byiza gushikaza kuzana tuzana muri expo abantu bafite ibintu byiza bi-class byiza cyane bikurwa rwiza batabyanye ndavuga ngo uguze ishati uguze inkweto isicika dutoranya bafite ibintu byiza bikurwa rwo hejuru niyo nyine washobora kwambara bikaba byaramba niba biguhenze ariko binarambe ikindi kandi tugerageza kujya gukora n'itangazamakuru kugira ngo tubyamamaze abantu babimenye ko burya umuntu umukobwa yaheze mu muranga yaheze mu ndangira yaheze iwabo nk'uko bivuga so tugerageza kubyamamaza tugerageza itangazamakuru ridufashe ndetse kandi dukora ibintu bifite quality hanyuma tutegura ibintu byiza abantu baze babone ibintu byiza kandi uguze ibintu byiza nawe ugenda wishimye none dusa nk'abagana ku musozo murateganyiriza iki urubyiruko ruri hanze aha ruba rufite amahatime cyangwa se ibikorwa byinshi hari urubyiruko rushushanya hari ababoha utwibo uduseke hari abakora imyenda hari abakora inkweto ariko akaba atazi ahantu yajyana ibintu bye ngo bicuruzwe ku giciro nk'icyo byakagombye kuba bicuruzwaho cyangwa se kuba yagira ububasha bwitabira exposition nk'iyo ngiyo muri gutegura yari akindi bisaba gusa inkomaga ndakwitaba ujya kuri Bronze Events Facebook page yasa Migambi John kuri Twitter Facebook na Instagram urambona tukavugana nta kindi imaze kumvugisha unyereka ibyo ukora hanyuma tugutumira nta kibazo akari ikindi no gushikaza nyine urubyiruko kwihangira imirimo ndetse no gushikaza abagenzi babo made in Rwanda kwikunda kuko niyo dukora made in Rwanda twese akazi twabuze kazaboneka ko inganda ziyongera abashoramari basaza mu Rwanda bakora ibyo bintu abakozi biyongere abashoramari bashaka abakozi benshi hanyuma tubona akazi okay turi kumwe na Migambi John ni umwe mu bayobozi bo muri Bronze Event bategura made in Rwanda ku tariki 9 z'ukwa 11 Umwana Hotel kwinjira ni ubuntu kwinjira muri expo guhera ku munsi wa mbere kugeza saa 12 z'umugoroba ni umuntu kuza kwihahira aya masaha 12 kugeza saa 4 z'ijoro kwinjira ni 3,000 asanzwe ndetse ni 5,000 muri VIP abantu bose bazaca kuri red carpet bambaye made in Rwanda ikindi kandi coupe eshatu zizaza zambaye neza zizahembwa ndetse n'abatatu kuyita icyabo bazahembwa turajya gushikaza abantu bazabyitabire abakunda modeling abakunda comedy night bazaze ni ibintu byiza cyane ndetse n'abakunda jazz nabo bizabihari turabatumiye cyane hanyuma cyo nizere ko ku munsi w'igitaramo ishati yanjye ya made in Rwanda izangiraho mbere y'iminsi ibiri of course okay yes ni John guturuka muri Bronze Event ubwo ngubwo urumva ko umwanya uracyari igitaramo kiri ku tariki 9 z'ukwezi kwa 11 umunsi ku wundi nzagenda ndushaho kubabwira updates zacyo kugira ngo muzabashe kucyitabira reka noneho mu kanya nze kugaruka twinjira muri triple play y'uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa agiye kutugezaho indirimbo eshatu n'umugabo wari umaze igihe kinini cyane asa nk'ucecetse ariko noneho kano kanya akomanze ku rugi rwa CMC aravuga ati munyingurire Boskizo nze nereka abanyarwanda indirimbo eshatu harimo n'icyashya mbafite eyo my name is Bosk azo se Boskizo ke fata ku mavuta ke gase tumbonye ke omne special spandio pafu avec sonyo blanche ke dore ko mbaye muzaniye amakuru mashyashya amakuru agezweho ya hano mu Rwanda entertainment news niba ushaka kumenya amakuru agezweho hano mu Rwanda nako ni wabigenza suri ikinyamakuru cyitwa fata ku mavuta .rw andika wa eshatu akadomo fata ku mavuta .rw amakuru meza kandi yizewe kuri show business. Wow.